ngira ngo tugiye kwigira amagambo hamwe meza, amagambo atwereka buryo ki mu by'ukuri isi ibigenda inyura mu bindi bintu bikomeye cyane, kandi isi ikaba iba iri mu bintu bisa naho byerekana yuko iri ku iherezo ryayo, ariko Imana ikaba yaratanze umuburo ukomeye cyane yerekana yuko mu by'ukuri ijambo ryayo ritajya rihera, kandi yereka abatuye isi yuko hari ibintu biba bigomba kuzitabwaho mu gihe cyacu nk'uko byitaweho mu gihe cyatubanjirije, no mu gihe kiba kizakurikiraho niko biba bigomba kumera. Kandi iryo ni ihame ry'Imana, izina ry'Imana nirihimbazwe kandi rihabwe icyubahiro. Rero muri uyu mugoroba mwiza cyane Imana igize neza, kuko idukundiye kuba tugiye kwigira hamwe amagambo akomeye cyane aboneka mu byanditswe byera, yerekana igihe cy'ubuhanuzi. Buriya abantu igihe cy'ubuhanuzi akenshi bajya bakunda kugifatira ahandi, ariko buri igihe cy'ubuhanuzi kigenda gisohora ahantu hose uburi, uba ugomba kugenda wabona ibimenyetso byerekana yuko uri igihe cy'ubuhanuzi twakigezemo. Ntabwo igihe cy'ubuhanuzi gitangira mu bihe bya kera gusa, cyangwa ngo kizaze ari uko Yesu ahagurutse ku ntebe y'imbabazi avuze ngo birarangiye, ahubwo igihe cy'ubuhanuzi gitangirana cyangwa se gitangirana no kubwirwa ubutumwa k'umunyabyaha. Ubundi ijambo ry'Imana ryerekana neza yuko igihe cy'ubuhanuzi kigenda gitangira bitewe n'uko abantu bitwaye mu bintu, cyangwa se ukuntu abantu bahagaze mu bintu. Ndibuka Abisirayeli igihe cy'ubuhanuzi bwa Mesiya igihe bwageraga, kubera ukuntu bari barihagarariye mu binyoma, baremeye gushukwa, bataremeye kugendera mu by'Imana ishaka, igihe cy'ubuhanuzi bwabo cyaje nabi, maze ntibamenya yuko igihe cy'ubuhanuzi bakirimo. Ndetse bigaga imizingo, bakiga ubuhanuzi bwerekana uko Mesiya azaza, aho azavukira, ndetse yewe n'imibereho izamuranga, ariko ibyo byose ntibabisobanukirwaga. Kuko muri Yesaya bigaga umuzingo wo muri Yesaya, igihe Yesaya yerekwaga iby'umucunguzi, maze ibyo bintu barabyigaga, ariko ntibigeraga basobanukirwa neza yuko mu by'ukuri ibyo bintu bizaba kuri Mesiya. Bo bakomezaga kwibwira yuko hazabaho ibindi bitandukanye n'ibyo abahanuzi bari barahanuye barimo na Yesaya, kuko igihe babimugiriraga ntabwo bari bazi yuko bari kubimugirira. Kandi mwibuke yuko muri Yesaya bari baranditse mu gice cya 53 bavuga ngo bahanura iby'urupfu rw'umucunguzi, cyangwa se ngo bahanura iby'urupfu rw'umugaragu w'Uwiteka. Iby'urupfu rw'umugaragu w'Uwiteka wavugwaga hariya ni Kristo, cyangwa se ni Mesiya wagombaga kuza. Ariko Abisirayeli bo inkuru yo kubabwira yuko Mesiya azapfa, inkuru zo kubabwira yuko aje kugira ngo azane ubugingo ku isi, ntabwo bigeze bazifata nk'aho arizo mu by'ukuri zari zivuzwe muri Yesaya. Kuko muri Yesaya bigeze kuhavuga ikintu ngo ninde wizeye ibyo twumvise. Ni ikibazo Yesaya yabazaga ngo kandi ukuboko k'Uwiteka ukuboko k'Uwiteka kwahishuriwe nde? Kuko yakuriye imbere ye nk'ikijegijegi, nk'igishyitsi cyumburira mu butaka bwumye. Ntiyari afite ishusho nziza cyangwa igikundiro, kandi ubwo twamubonaga ntiyari afite ubwiza bwatuma tumwifuza. Aya magambo y'ubuhanuzi yari yarahanuwe na Yesaya, yerekana ukuntu Mesiya umutwara azaza ameze. Yerekanaga ko Mesiya mu by'ukuri azaza ameze uburyo abantu batamutekereza, uburyo abantu batamwumva. Buriya ijambo ry'ubuhanuzi nyine riba ari ubuhanuzi, kuko iyo rivuze ikintu wowe ugashaka ko rigenda mu kintu mu kushaka, kandi iryo rivuga ko rigomba kugenda mu kudashaka, icyo gihe wisanga byanga bikunze wasekuranye naryo. Abantu benshi bajya basekurana n'ijambo ry'Imana, bakavuga bati ahari wenda se
bagatekereza yuko mu by'ukuri rigomba gusohora nk'uko babitekereje, nyamara ibyanditswe byo biba bifite ihame rivuga yuko rigomba gusohora mu buryo bwaryo. Ijambo ry'Imana riba rigomba gusohora mu buryo bwaryo, kandi uko risohoye nta muntu uba ugomba kujya impaka. Niyo mpamvu na hano abangaba Abayuda ntabwo babimenye, kuko bari barabwiwe ngo kuko yakuriye imbere ye nk'ikijegijegi, ngo nk'igishyitsi cyumurira mu butaka bwumye. Ntiyari afite ishusho nziza cyangwa igikundiro, kandi ubwo twamubonaga ntiyari afite ubwiza bwatumwa tumwifuza. Yarasuzugurwaga. Icyo ni icyarangaga Yesu. Ubundi ikintu kiranga ibintu yuko koko ari ubuhanuzi nuko nta bantu babyumva ngo babyumvire, nuko abantu bose babyumvise baba bumva bagomba kurwana nabyo, bakaba bumva badashaka kubyakira. Hano rero ngo yarasuzugurwaga, icyo ni kimwe. Akangwa, icyo ni icya kabiri, akangwa n'abantu. Yari umunyamibabaro wamenyereye intimba, icyo ni icya gatatu cyamurangaga. Yasuzugurwaga nk'umuntu abandi bima amaso, natwe ubwacu ntitumwubahe kandi ari uwacu. Ibaze, uyu nguyu ni Mesiya wagombaga kuza kuvuka. Ubuhanuzi ubundi ijambo ry'Imana riravuga ngo twakagombye kwiga ibimenyetso bikomeye biranga ibihe turimo. Ni ukuvuga ngo Abisirayeli ibimenyetso biranga ibihe bari barimo babijyanaga uko bashaka. Mu gihe ijwi ry'Imana ryavugaga ryerekana yuko Mesiya yavutse, Abisirayeli bo berekanaga yuko bamutegereje imbere, ndetse ngo bari barashyizeho abakobwa bo kuzamubyara. Uko niko abantu bagenda barindagiza abandi, bakerekana yuko niba n'ukuri kuje utagomba kugutegera amatwi. Ariko Yesu byamugendekeye bite? Yesu ibi bintu byamurangaga ngo yarasuzugurwaga. Icyo twabonye ko ari kimwe. Akangwa n'abantu, icyo ni icya kabiri. Icya gatatu cyamurangaga, yari umunyamibabaro wamenyereye intimba. Icya kane, yasuzugurwaga nk'umuntu abandi bima amaso. Icya gatanu, na bene wabo, inshuti, abavandimwe, abaturanyi, abo bava indimwe nabo ubwabo ntibamwubahe. Ibi bintu nibyo bigaragaza umurongo w'Imana n'umurongo upfuye wa Satani. Aho Satani ayoboye ibintu birumvikana, ariko aho Imana iyoboye bihindura isura, kuko batubwiye ngo na Yesu ubwe yakuriye imbere ye nk'ikijegijegi. Noneho fata ikijegijegi, fata iyi shusho y'ikijegijegi wongereho ishusho y'umuntu abantu bubaha, bakamukunda icyo avuze bagakoma mu mashyi, bakamukunda icyo avuze bakavuga ngo amen. Mu gihe uyu we wakuriye imbere ye nk'ikijegijegi, nusoma uzasanga iteka ryose baragabaga bari kuvuga ngo ni Berizabebe, ngo ni Berizabiru, ngo ni umutware w'abadayimoni, ngo ni imbaraga ki, bakanamubaza ngo ni imbaraga ki zigutera gukora ibyo ngibyo. Mu gihe undi we yabaga ari kuvuga, abahari bose bagapfukama. Muzasoma iby'umutambyi mukuru mu gitabo cy'uwifuzwa ibihe byose. We yaravuze, abantu bose ngo baravuga ngo n'ijwi ry'Imana rivuze, baravuga ngo koko ibyo ni ngombwa. Ni igihe uwo mutambyi mukuru yaravuze ngo ubuzima bw'umunyagalileya bufite agaciro ki, ngo mbese nimutekereza ko bikwiriye yuko umuntu umwe yapfira ishyanga. Ibi ni ibintu biba bigomba kukwereka aho isi igenda yerekeza. Mu by'ukuri ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwaje ari inkota. Yesu yigeze kubivuga muri Matayo aravuga ngo mwe gutekereza ko nazanywe no kuzana amahoro mu isi. None se amahoro yazanaga we yarayahaboneye, nawe ntayo bamuhaye. Niyo mpamvu nta mahoro yazanye mu isi. Amahoro ntiyari kuyazana mu isi nawe batayamuhaye. Kandi ubwo bamwimye amahoro mu isi, ndagira ngo nkubwire yuko biteguye kwima n'undi muntu wese amahoro uzagendera mu murongo wa Yesu. Keretse gusa niwemera kugendera mu murongo upfuye. Ariko igihe cyose
uzagendera mu murongo mwiza uzahura n'iki kibazo cyabonetse kuri Yesu. Mu by'ukuri Yesu yigeze kubivuga muri Matayo mu gice cya 10:34. Matayo igice cya 10:34. Yesu yarabivuze neza yerekana yuko mu by'ukuri nta gihe na kimwe bitewe nuko isi ari kwibiteye kandi abisi bakaba badakunda Yesu. Umurongo wa 34 yaravuze ngo mwe gutekereza ko nazanywe no kuzana amahoro mu isi. Sinaje kuzana amahoro, ahubwo naje kuzana inkota. Kuko naje gutanya umwana na se, umukobwa na nyina, umukazana na nyirabukwe. Abanzi b'umuntu bazaba bo mu rugo rwe. Aya magambo aragarutse yavuzwe muri Yesaya. Amagambo yavuzwe muri Yesaya aragarutse avuga yuko mu by'ukuri natwe igihe Yesaya yabivugaga yari kuvuga ishyanga ry'Abayuda, avuga ngo natwe ntitwamwubaha. Niyo magambo twahabonye kuri uyu murongo wa 3 ku ngingo isoza. Ariko uyu murongo wa 3 avuga ngo yarasuzugurwaga akangwa n'abantu, yari umunyamibabaro wamenyereye intimba, yasuzugurwaga nk'umuntu abandi bima amaso, natwe ntitumwubahe. Bivuze iki? Yesu aravuze ngo mwe gutekereza ko nazanywe no kuzana amahoro. Ntabwo nazanye amahoro mu isi, ahubwo ngo sinaje kuzana amahoro, ahubwo naje kuzana inkota. Kuko naje gutanya umwana na se, umukobwa na nyina, umukazana na nyirabukwe. Abanzi b'umuntu bazaba bo mu rugo rwe. Aya magambo yasohoye kuri Yesu neza, kandi aya magambo Yesu amaze kumusohoraho yigeze no kuvuga yuko ariko bizagendekera n'abamwumvira bose bakemera kugendera mu kuri kwe. Niyo mpamvu igihe cyose Yesu yagiye avuga ibintu ndetse byagera akanabibwira abigishwa bakababwira ati mbese ubwo bagenje igiti kibisi gutya nibigera ku giti cyumye bizacura iki? Ayo magambo murayibuka yuko yayavuze ubwo bari bagiye kumubamba abagore bari kumurira. Yaravuze ati bagore mwiririre, mbese ubwo bagenje igiti kibisi gutya nibigera ku giti cyumye bizacura iki? Muvandimwe, igiti cyumye nibikigeraho bizacura iki? Reka mbabwire yuko urwango bagiriye Yesu nirwo bagomba kongera kugirira abamukurikira. Kandi nk'uko Yesu atigeze yubahwa igihe cyose bavugaga ngo ni umutware w'abadayimoni, bakavuga ngo ni Berizabebu, bakavuga ibintu byinshi cyane bijyanye n'ibyo ngibyo, niko bigomba kongera kugenda ku iherezo ry'ibihe. Ku iherezo ry'ibihe mu gihe cy'ubuhanuzi niko bigomba kongera kugenda. Abanzi b'umuntu bagomba kuba bo mu rugo rwe. Niko byanditswe, ni ihame ry'Imana, ni ihame rya Yesu, ni ibintu byabaye kuri Yesu bigomba kwisubiraho. Kandi ubwo ibi bintu byabaye kuri Yesu bikaba bigomba kwisubiramo, abantu bakwiriye gusuzuma bagacunga cyane kugira ngo bitazaba ari bo bisohoreraho. Burija abantu bakwiriye kwitwararika kugira ngo ibintu byavuzwe n'ijambo ry'Imana batazaba bamwe mu babisohoza cyangwa babishyira mu bikorwa. Kuko kazaba kaga umuntu nasanga arashyize mu bikorwa ibintu bibi kandi biteye ubwoba, umurimo wa Satani akaba ari wukora, kandi uwo murimo wari gukorwa na Satani ubwe. Umwuka uzazamuka mu bisi ukagenda. Reka abantu bakwiriye gusobanukirwa ko igihe kigiye kugera Satani akambara ishusho ya marayika w'umucyo. Kandi nk'uko byanditswe bibisobanura, bigaragaza yuko iyi shusho ya marayika w'umucyo Satani azambara atazayambara mu buryo busanzwe. Bizwi yuko mu by'ukuri iyi shusho ya Satani ya marayika Satani azambara ni ishusho ngo azakura mu madini. Iyi shusho azayikura mu madini. Buriya abanyamadini baba bakwiriye kwitonda cyane, ndetse tukanageraho twitwararika, kuko ngo iyi shusho ya Satani ngo amaze kubona yuko kurenganya bimugushirije abantu benshi,
yahisemo kwambara umwambaro w'idini, kandi uwo mwambaro w'idini yambaye n'uyu munsi ntarawambura. Yashyize hasi umwambaro w'akarengane, yambara umwambaro w'idini rya gikristo wo kwicisha bugufi no gusaba imbabazi. Uwo mwambaro aracyawambaye. Ejo bundi uyu mwambaro azongera kuwerekanira imbere y'abantu, abereka yuko nta kibazo kirimo mu kumuramya, agendereye gukuraho amategeko y'Imana yose, kandi azagenda yakuraho buhoro buhoro. Abantu benshi bazagwa mu mutego. Niyo mpamvu Imana yavuze ibintu byayo, kandi umuntu wese akwiriye kubigenderamo akabikurikiza. Niba mugira ngo wenda ni ibinyoma, reka tujye muri Yohana igice cya 11. Yohana igice cya 11. Iki ni igice muri Yohana igice cya 11, ni igice njya nkunda cyane. Yesu azura Lazaro, tuzi yuko cyari igikorwa cyiza, ariko abayuda babonye azuye Lazaro bagiye indi nama yo kwica Yesu. Noneho bagiye inama yo kwica Yesu, nta kindi bari gukurikizaho. Kandi iyo abantu bamaze kugera ku gukiranirwa kwabo guheruka, ntibabura ibibi. Umva ibintu byabaye kuri Yesu. Wawundi ngo yakuriye imbere y'abantu nk'ikijegijegi, yakuriye imbere nk'ikijegijegi, ntiyari afite ishusho nziza yatuma abantu bamwubaha. Noneho muri kino gice cya 11 yakoze ibitangaza byerekana yuko koko ari Yesu, ari Mesiya, ariko bitewe n'abantu intambwe bari barateye zivuga yuko bamaze kwigendera bakajya mu bintu byo gushaka ukuntu bakishakira indamu z'iby'isi bidafite 12. Bahisemo kurwanya Yesu, bahisemo kurwanya Yesu mu buryo bwose bushoboka. Yari yamaze kubereka yuko ari Mesiya, yamabwiye yuko atazanye amahoro, yababwiye yuko ari we wahanuwe. Noneho baha n'ikimenyetso cyo kuzura Lazaro, yari amaze iminsi apfuye. 45 igice cya 11 cyo muri Yohana umurongo wa 45. Nuko benshi mu Bayuda bari baje kwa Mariya babonye icyo akoze, baramwizera, ariko abandi muri bo bajya ku bafarisayo bababwira ibyo Yesu yakoze. Abatambyi bakuru n'abafarisayo bateranya urukiko, barabazanya bati, tugire dute ko uwo muntu akora ibimenyetso byinshi? Aho kugira ngo bajye mu buhanuzi barebe icyo bwari bwaramuvuzeho, bahita bajya kujya kureba ibimenyetso akora ngo bibashyize, bajya kubireba kugira ngo bamurwanye. Ngaho abantu bayobere, aho kugira ngo barebe ukuri uko kuri mu ijambo ry'Imana, ahubwo bagiye kureba ikibaraje inshinga. Ngo nitumureka dutya bose bazamwizera, kandi Abaroma bazaza barimbure umurwa wacu n'ubwoko bwacu. Ikibazo cy'Abaroma cyari gikomeye, kandi iki kibazo cy'Abaroma kigomba kongera kuba gikomeye. Iki kibazo cy'Abaroma kigomba kongera kuba kiri ku rwego rwo hejuru. Iki kibazo cy'Abaroma kigomba kongera kugaruka ku bantu ku buryo bavuga bataho kugira ngo Abaroma baduhemukire, badukorere ibibi, wowe egerayo hunga. Ibyo muzabisoma neza mu gitabo cy'Ibyahishuwe, aho imyuka itatu izakorana. Igice cya 16 mu gihe cy'icyago cya 6, aho bavuga ngo nuko mbona mu kanwa ka cya kiyoka, no mu kanwa ka ya nyamaswa, no mu kanwa kwa wa muhanuzi w'ibinyoma. Ibyo se bivuze iki? Hase havamwe imyuka itatu mibi isa n'ibikeri. Iyo myuka yese sanga abami bo mwisira babwira ngo yakoze ibitangaza byinshi, tugomba kumwikiza,
irabahuruza. Hano rero naho niko byagenze, ngo nitumureka dutya bose bazamwizera, kandi abaroma bazaza barimbure umurwa wacu n'ubwoko bwacu. Ariko umwe muri bo witwaga Kayafa, kandi wari umutambyi mukuru muri uwo mwaka, arababwira ati, ntacyo muzi, mbese nimutekereza yuko ari byiza ku bwacu ko umuntu umwe yapfira abantu kuruta ko ubwoko bwose bwarimbuka? Bahita bashaka ukuntu babigenza. Ibintu biba bikomeye cyane. Umuntu umwe yarimbuka kugira ngo ubwoko bwose bushire. Umuntu umwe yapfa. Ariko se ni kuki byabaye ngombwa yuko bavuga yuko Yesu akwiriye gupfa? Kubw'ikimenyetso yarakoze, ngo bose baramwizeye. Kuba bari bamwizeye hari umusoro yarahagaritse, ku buryo abaroma bari kuza bakavuga bati, watumye adatanga umusoro muri leta. Mujye mubirebera kubiriho. Umuntu abakora umuganda, akora irondo, jya mu nama, tanga mituweli, ariko byagera ku kuba ngo batari kumubona, ngo atari kuboneka mu murongo, ngo washyizweho, ngo mu bijyanye n'amadini, bigatuma bumwanzi ku buryo yagerekwaho n'ikintu kitwa n'umuyobe cyangwa umwigisha w'ibinyoma. Mirongo 51. Ibyo ntiyabivuze kubwe, ahubwo kuko yari umutambyi mukuru muri uwo mwaka, yahanuye yuko Yesu yenda gupfira ubwo bwoko. Ariko si ubwo bwoko bwonyine, amen, ahubwo ni ukugira ngo abana b'Imana batatanye abateranyirize hamwe. Izina ry'Imana rihimbazwe. Ahangaha babikoze kugira ngo mbone agakiza. Aha babikoze kugira ngo ubone agakiza. Niba wemera kugendana n'umwana w'intama aho ajya hose, niba wemera kugendana na Yesu aho ajya hose, niyo mpamvu ngusabira kugira ngo ujye ucungana n'igihe, kandi igihe agakiza kakugezeho uzakakire muvandimwe. 3:3, 5:3. Bahera uwo munsi bajya inama yo kumwica. Nuko Yesu ntiyabakigenda mu Bayuda ku mugaragaro, ahubwo avayo ajya mu gihugu kiri bugufi bw'ubutayu, mu mudugudu witwa Efurayimu, agumayo n'abigishwa be. Reka mbabwire yuko abantu guhunga si icyaha. Guhunga si icyaha, na Yesu yarahunze. Abantu benshi bagiye bavuga ngo ese nugukerakera. Na Yesu yaragiye. Erega niba ari ugukerakera, na Yesu yarakerakereye, kuko nawe ngo niyongeye kujya agendera muri bo ku manywa. Ngaho uzagendere muri bo maze urebe uko bikugendekera. Byabaye ngombwa ko Yesu abihisha gakeya kugira ngo ajye gufata umwanya wo gutekereza ibye. Nawe ndagusabira ngo utekereze ibyawe, kandi ufate umwanya wo kujya kwiherera. Ibyo kuvuga ngo abantu bazagira ngo warayobye, waramaze. Na Yesu bamwise ko yayobye nkanswe umuntu. Ijambo ry'Imana ni ukuri, kandi icyo ryigisha kizasohora umurongo ku murongo. Gusa hano bakavuga ngo twakagombye kwiga ibimenyetso bikomeye biranga ibihe turimo. Hari ibimenyetso bikomeye biranga ibihe turimo tugomba kwiga, kandi duhere kuri aya magambo y'uyu munsi. Amagambo atubwira ngo igihe cy'ubuhanuzi. Ku Bisirayeli tubonye yuko igihe cy'ubuhanuzi cyaje, aho kugira ngo bacyumve nk'igihe cy'ubuhanuzi, ahubwo barwana n'ubuhanuzi. Ariko byarangiye babonye ingaruka zo kurwana n'ubuhanuzi muri 70. Tubona yuko igihe cy'ubuhanuzi Yohana nawe yigeze guhanura ku by'amatorero yari agiye gukurikiraho kuva kuri Efeso ukagera kuri Laodikiya.
igihe yahanuraga iby'itorero itorero yahanuriye Efeso na Simuruna na Tuwatira, tubona yuko Tuwatira yakoze ibintu yo na Perugamo bikomeye cyane, kandi ibi bintu aya matorero yakoze yari arimo arwana n'ubuhanuzi, ariko bazabibona mu minsi iri imbere, bazabibazwa. Tubona yuko abandi bantu nabo bagomba kurwana n'ubuhanuzi ari abo mu minsi y'imperuka. Tubona yuko igihe kizagera bakongera kurwana nk'uko barwanye, ndetse bikagera naho bamena amaraso y'abera, kuko niko byanditswe mu byahishuwe. Na Yesu yarabivuze ngo bavushije amaraso y'abera n'ay'abahanuzi, none ubahaye amaraso ngo abariyo banywa. Ndagira ngo nkubwire yuko ubu n'ubuhanuzi buzongera gusohora, ariko ndakwingingira ngo butazagusohoreraho. Kandi we kurwana n'ubuhanuzi, ahubwo wumvira ijambo ry'Imana rikuyobore, we kugendera ku marangamutima, ugende nk'uko ijambo ry'Imana rivuga. Ndagusabira ngo we kumva yuko hari ikintu ukwiriye kurenza ku cy'ibyanditswe bivuga, ushaka gushyiramo amarangamutima yawe. Ndakwinginze, saba Imana kugira ngo igukuremo amarangamutima, ukoresha uburyo Imana yakoresheje, ari nabwo ikoresha uyu munsi ishaka gukiza umunyabyaha. Ucisha umutima wawe bugufi. Yesu yaciye bugufi ava mu ijuru aza mu isi apfira umunyabyaha. Nawe ca bugufi ujye ku birenge bya Yesu, umusabe imbabazi z'ibyaha byawe. Ibyo kurwana n'ibyanditswe byera ubivemo, ibyo kurwana ishyaka ubivemo, ibyo kwirirwa wumva ishyaka urwana ni ishyaka ki? Ishyaka ry'idini ryihorere, ishyaka ry'itsinda ryihorere. Rwana ishyaka ry'ibyanditswe byera, urwana uvuga uti Imana kiza icyaha mu mutima wanjye. Nawe byo kuvuga ngo ufashe uruhande byihorere, bishyire ku ruhande. Wirwanirira Imana kuko ifite abasirikari benshi bayirwanirira. Cyangwa niba ushaka kuba nka Petero, niwe ngo wafashe inkota ashaka guca umuntu ugutwi kubera yaje guhemukira Yesu, ariko yaramubwiye ngo uwicisha inkota nawe akwiriye kwicishwa indi. Amuha igisubizo gikomeye cyane, aramubwira ngo nategeke uyu mwanya hakamanuka studio y'ingabo bakaza bagahita bandwanirira. None wowe nguri kurwanirira Imana, ngurarwanirira ishyaka Imana. Imana ntiwayirwanirira ishyaka kuko ntabwo yirusha imbaraga, ifite ingabo nyinshi cyane zibasha kurwana. Undi muntu warwanye ishyaka avuga ko arwanirira Imana, nawe muzasoma ibye. Pawulo ibyamubayeho murabizi. Iyo atemera ijwi ry'Imana aba ari igihenomo, ariko bikiye ubugingo buhoraho kuko yemeye guhanwa. Akemera kumvira ijwi ry'Imana ryamubwiye yuko iryo shyaka rwana atari iry'Imana. Yari arimo arwana ishyaka rya Satani kuko yari arimo arwanya Imana, kuko Imana yarabimubwiye ngo biragukomereye gutera imigeri ku mihunda. Ubwo rero nawe ucunge neza utaburwanya Imana, utaburwanya ijwi ry'Imana, utaburwanya Imana ugira ngo uri kuyirwanirira. Ijambo ry'Imana ryavuga aho kugira ngo ube nka Pawulo uhindukire uve kuri Sawuli ujye kuri Pawulo, ugakomeza ukarwana n'ibyanditswe, ugakomeza ukarwana n'ijwi ry'Imana, byanga bikunze uzatsindwa. Ndakwifuriza kugira ngo utazatsindwa, ndagusabira kugira ngo ucungane n'iki ijambo ry'Imana rikubwira. Niko gusaba kwanjye ngusabira mu izina rya Yesu, amen.